Yo kuri Yago TV show niho twicara tukayavuga iyo ni mvugo ya DJ Mire kuri Yago TV show niho twicara tukayavuga tukongera tukayavuga ubu ngubu sasa twinjye muri part 2 hamwe na Karuranga Virgil aka DJ Mira aka Turn Up Master aka Vibe Master aka Turn Up yo hey ije cyakabiri turahera ahantu yavuze ati baratwambuye imana uyu munsi abantu baracyatwambura amafaranga ugasanga wakoreye umuntu akakwambura Mira wagwana salama bro rano rukunu yizanye usagusha kwinjomeka mu karwa mikoro ranunguye turi muri part 2 ubuzima bumeze gute noneho ni fresh kabisa narebi part 1 evan ndabaza nshibira abantu bose barebye part 1 that interview was a success sure ayo ni ndirimbo ara iri posted bare bayisubiyemo cyane ama comment yarabanditse ngo unzaje ngo gukora comedy Wanda setsa hano umuntu umwanditse ngo naramwambuye ubwo naramwambuye ntago mbyibuka mwambura ariko cyangwa we barakwambuye bro boro byo kwambura umbyibutse bundi ni danje no umuntu na nyine muri comment ziri kuri YouTube ni umuntu wagize gutya kubitaho ngo naramwambuye ngibumbi 200 ngo mukabare kitwa flex urakazi ndakazi nakabari nigeze gukoramo ngira partnership n'abatipe turakorana karakaza guhomba rero bijya kuri nge kandi mu byo kuri nge nari naje nka DJ uwo mujama wabyanditse uramuzi cyarago muzi ariko byabyiza angezeho directly tukavugana kuko yaje kwishyuriza kuri YouTube ubwo azakura monotari ngaryo byaje bishyira kuri YouTube ubwo bazayamwishyira kuri email azashaka igihe busobanurire kuko ntago namwambura ntago nambura ndamburwa gusa ntago ndamburwa ndamburwa we aho rero aho niho nshaka aho niho nshaka umuntu aho niho twe tugeze uvuga uti kano kazi twarambuwe amafaranga menshi reka tumenye ntutubwire uwo ari we wenda mu buryo bw'akazi cyangwa se mu buryo bw'ibanga ntutubwire uwo ari we wambuwe amafaranga ngahe ryari tubwiye n'imyaka ugiye wamburwamo amafaranga menshi cyane kenshi nagiye namburwa ariko mu gutangira career ntago nabiconsidera kuko nabaga nshaka visibility kurusha uko nashakaga amafaranga ariko bimaje kugera ahantu nitwa ko meze neza izina ryaje hari abantu bagiye bakora ama event ukamona akakugenda na Bianca kwambura kabisa akagera cyo akakubwira ngo yabuza abantu ndakakubwira ngo kugira ngo uri bisi nyine akakubwira ngo ihangane ngo azashaka ejo ngo reje kabejo n'abantu benshi bagiye badukinisha gutyo kandi ntabwo ari njye gusa naba DJ muri rusange baramburwa mister baramburwa kugezaho natwe byagezeho dufata ibyemezo turavuga tuti umuntu agiye kujya guhamagara aguha amafaranga mbere ndere gukora akazi kuko nta silence nimwe ubufite ago none ugahura na abantu nabo badashobotse nabo gakubwira ngo none se ngo nyine nyaguha mbere ngo ntuze none hakaza ikintu kivuga ngo ugeze kuri venue mbere yo gucumeka ibyuma aguha amafaranga yawe naho ubundi ntago nabijya deep ni ibintu birebire ariko abantu barambuwe kabisa abantu barambuwe cyane kujya kwishyuza umuntu akubwira ngo wariye ngo wananywe gase naje kurya naje muri restaurant naje umina ngo wariye ngo nari inkoko ngibaze kabugaze curangiye inkoko wari inkoko wari inkoko ikunije muri dire yawe mwa dire mwara abantu babiri hagati ukumva hajemo inkoko wari inkoko ngo nakonye urya inkoko ngo ni sinzi bro ukagira ngo waje gucurangira inkoko ukavuze umuntu yanze gukwishyura ari kwitwaza ngo wariye neza ubundi wari gucuranga utariye bro ntago kubangana gurutse ntago bari ibi byima ntago ari imibu yandiye sibyo nuko umuntu ararya umuntu arafungura cyo kumbwira ngo nariye akabiri excuse yo kutanyishyura ahubwo se wowe bari ubwo umbwira gutyo bwo mba mira ga tubwire 2019 wigize wamburwa 2019 narambo muri december Narambu. Narambuwe kandi umuntu wanyambuye ndabizi ya interview araza kuyireba. Eh. Wowe
yakwambuye angahe cyaya go gato ate anyambuye shamu bro arajyo cyaje nyamuneho na kuri WhatsApp nkubizakaye muji kandi gutya wese ani sono zo kumvugisha afite aho nubigize aba sharp muri no muji my friend bigize ama sharp nyarakwambere kugabona gwe akantu ho share ingire nyambura wundi ndweke no kumvugisha basi mwibagirwa yo kuvuga ngo hey bro what the fuck ah 2019 narambuye mu kwa 12 ndongera ndamburwa 2019 mu kwa 12 narambuye kabiri ambuye kabiri kabisa kabiri kanegeranye hafi byumwe byenda kugenda kugira kwegerana kabisa ya none se ubundi niba ari waraherewe 2018 wamburwa 2017 kuki 2019 utari warafashe ingamba uvuga uti nta muntu numwe nzongera kwemerera ko njya gucurangira tanyishyuye urumva hazamo kuvuga uti mfashe ingamba shashya ibintu birahindutse sibyo noneho yago hari ukuntu umuntu agira umutima mana hari ukuntu tuba twararezwe bitandukanye sibyo ukaza ukabona ugeze kuri venue umutipe akakubwira ati fresh amafaranga ndayafite ndaje ukavuga uti ko biri kose abantu baje byo byose nange ni ngisura yangiri kubigendera ntago abantu bazi ngo umuntu ngo bimeze bite ugatangira uga performing hashira iminota mike kuba se bimeze bite ati humura humura mbaka event irangiye wanda urimo no kurya unywa eh ukajusaba gakoko event ikarangira ukamushaka ukamubura bro ejo ukamuhamagara ngakugwa ngo yarwaje umwana mwambwiye gutyo ndavuga se byarandenze uzawarenza iki ngo yarwaje umwana eh nkaba abantu nyine bishyuza akakubwira ngo umwana ngo yarwaje umutante wapfuye tante ni kofi yawe tante njye wamwishe se yo ari nyine ara umuna kufuta muri situation bikagucanga numba haciye iminsi ndamwama bimeze biteze ngo ndwaje umwana mwambwa pole tu ahubwa mwana anyi mfite umwana ndabyumva mwihorera cami cyumwe ndamwaga se bimeze bite arerura ngo ntayo nzabona eh yakubwije kuri ayo mafaranga yarangahe mira amafaranga ari bubira yari bihumbi arayo yari yamaye deposit aya mbere ambere agomba kuba ari 50% kuyo twumvikanye nayo ntiyampa yuzuye aya kabiri yari asigaye nk'ibihumbi nka 500 nayo ntiyayama and yet I was supposed to pay another DJ Wabigenje icyo gihe rero. Umva ntago uwo mu DJ simuvuga no umuntu simuvuga ku umutekano wabo bombi. Ariko urumva yanshyize muri situation nitwa umwambuzi imbere y'uwo mu DJ. Amahirwe nagize no ku mu DJ ari mugenzi wanjye za kakazi dukora z'abantu tubara n'abukuntu bameze ariko urumva ni handu umuntu agushyira muri situation yo kuba umwambuzi kandi utarambo. Urumva ushobora gupatana ukavuga ati yago nshakira abantu babiri. Umva ni nge tuzavugana abo bantu ntaga ari nge bazaza kureba bazavuga ati yago none se bimeze bite nge nka kwambura babandi nabo bakakwita umwambuzi ubwo ni 2019 ijya kurangira uwo muntu wakwambuye biza kurangira gukura ijo burundu ati ntayo nzabona ntayo nzaguha yageze arambwira ngo ntayo azabona vuba yarabanje aramwira ngo ntayo azabona vuba nyuma aravuga ngo ntayo azigera abona none se bimeze ngo ntayo nzigera mbona nta kimwe se kwasubiza muke eh wabwo se wambwiye ngo dusenge uzayabone wese niwe wakoresha aka emoji kameze gutya aya wowe aka emoji ni wowe aka emoji ni umuntu utari aka emoji we utumureke narumi we yaranyubiye aka emoji byagenze bite we yakwambuye angahe we yanyambuye ntago we ntago ari amafaranga menshi ni nk'ibihumbi nka 200 cyangwa 100 ntago ari amafaranga menshi ariko ni umuntu w'umwavantiriye tu eh n'umuntu nyine tubana nawe amaze kuyakwambura koheza ka emoji butu abamvugisha nyibarishwe utuntu utundi nice interview bro yeah nice interview I'm talking about you nice interview uzo kongera umbwire ngo nice interview ayimeze wundi wakwambuye 500 ubwo ati ntayo nzigera mbona we ntagagere ba interview ngo akwandikire cyangwa we yahisa kureka yagize nubwo yaratinye shagize nubwo ntago mvugisha
ariko ejo bundi twarahuye ubwo muhuye muhuye kugira ngo cyamuganire iki iyo duhuye ngiyewe I try to act cool kugira ngo ataba shoke akabambarasa kumva ko ari umwambuzi ariko n'umwambuzi kugira nyine ngiye namusuza bite bro bimeze bite sa ariko nanye nkahita nkomeza kugira ngo atambwe ibintu byinshi nshobora kugumamagaza agahita ambwira ati n'ubusi ndayabona nyine narabyakiriye ko yanyambuye ubuzima bwo kwamburwa ubuzima bw'ikigali ubuzima bwo kubaho ubuzima bwo gutunga umugore n'umwana ubihuza gute rero ubihuza gute DJ Mirungu n'umugabo urubatse ubaye muri Kigali urahaha ugomba kugurira umugore igitenge umwenda mwiza umwana wawe atangiye gukura atangiye kujya yambara ubu yatangiye gukonsoma ubwo byamera kose cyane cyane nkwa nkase yeah so ubuzima of course bwarahindutse ntago nkiri muri bwa buzima bwo muri ghetto life you know handu uri nyamwigenda ibintu byose I have a family to take care of mfite umugore mfite umwana ntago byoroshye ku managinga family life and the DJ life biragoye urumva ni gake mba mpari mu ijoro urumva bisaba gushaka umuntu mwizerana umuntu kwizera kumva ko akureka ukagenda ushaka amafaranga adatekereza ibindi bintu nago babyoroshye kuko akazi dukora turi expose duhura n'abantu benshi duhura abantu benshi bagiye batandukanye kandi bafite ibagenza bitandukanye so urumva rero kuba ndi hariya we ari mu nzu aryamye akabikubahira ya nicyo kintu cyambera ngo nge mwubahira kuba abasha kubijera kumva ko tuvuye ku meza saa mbiri saa tatu saa yine ngiye muri dushe nakije imodoka ndagiye kumva ko ngiye ku kazi nkagaruka mu gitondo you know so urumva at the end of the day ntabwo umuntu aba agomba gushaka imibereho kugira ngo bite ku muryango niki so rero aka kazi k'ubu DJ ngiye karantunze kabisa 100% karantunze ntabwo ngo hari izindi ngo business we nafite ku ruhande nibijyanye n'umuziki gusa ibintu byose nibijyanye n'umuziki ya so far rero ngiye mbona nta kibazo kabisa hari umuntu wadutumye ngo tuzakubaze ngo kano kazi ko kuvanga imiziki umuntu yagombye kwitwaramo gute muri part 1 hari ibyo wababwiye part 2 hari ibibazo bashyize hari abaravuga bati uzatubareze DJ Mira umuntu yakitwaramo gute kahese kagashobora kugutunga konyine nta kandi kazukora kandi wowe nkuko byivugira bavuze kuti niko kantunze konyine well nta kwitwa imyitwarire y'umuntu abantu buriya baranatandukanye abantu baranatandukanye na career ziratandukanye nge rero numva ko witwara bitewe nuko career yawe imeze sibyo ntabwo ushobora kujya ngo utangire ujye wigengesera nta muntu ukuzi ujye uhora wigengesera ari kuko wigengesera nko kwigengesera muri miriwara ari wenyine wirebo ntacyo bibaze banza ukora izina nge nuko numva numara gukora izina bamaje kukumenya aho niwe ufata ingamba bwati bon yago ngewe maje kumenyekana abantu bazi ko nkora interview ese interview ngomba kujya nkora none zimeze gute ese muri interview nzajya nirinda ibi nibi ikindi kintu cyambere kica abantu no kwikompara nabandi aho ngaho urangiye ukavuga ati ngewe mira ndashaka kuba nka Filipita ndashaka kuba nka Renzo ndashaka kuba nka Marino oya ntabwo uzaba nk'abariya nabo ntibazaba nkawe urumwe sibyo iyo utangiye kwikompara ku bandi uradindira usubira inyuma kuko ni ahandi uvuga uti kwa gatanu kwa kwikompara kwa gatanu uragiye gukora ahantu wakoreye ntabwo abantu baje urasosa ugiye ahandi usanga haruzuye niwe havumba urwango ugatangira kwishyiramo uwo mudije ugatangira kumwifuriza ikibi kumva ko rero ugomba kuba wowe you have to be yourself ukumva ukamenya ko kariyeri yawe umurongo iriho ukavuga uti ndu mustari okay nimba ndu mustari let me do this let me avoid this let me do this na munsi numwe madamu yigize yinubira wenda kugenda ninjoro kwawe gutaha mu rukerera gutaha bucya nta munsi numwe wigize ubona reaction wenda itari nziza kuri we nta ngiyewe hope twamenyanye muri 2013 ntangiye kwiga ntangiye ninjiye muri game nibwo twamenyanye yes ninjiye muri next nabwo ari bo tukimenyana igihe rero urumva kuva 2013 kugera 2019 nta kindi kintu nta yindi life yabonye kuri njyewe
Of course bigitangira biba bigoranye. Yeah. Kubimenyera. It was a process ayinyuramo. Arabimenyera. Nubwo ngo rero nta na rimwe of course ntago dukosa twabura hari ikintu uva muri urugomo hari ikintu usohoka muri boa tugahura n'abantu mudaherukanaga mugasanga muri nka papirisi muhagaze aho kubirayi hamwe hanze hari habaye abumunwa mwinshi cyane ugasanga dukoze umunwa saa moya zirageze gataha ugasanga yakwese kurangiza akazi saa 11 saa moya wakoze umuganda bameze bite aho tuntu nkutwe nyine ariko ubundi muri rusange nta kibazo bimutera. Oya, ni mutwemerera ubwo niwe ndimo gusaba ndetse na madam wenduze kumudusabira ni mutwemerera mukatwemera wende exclusive interview tukavuga kubijyanye n'urukundo rwanyu muzadutumira tuze tuganire namwe kuko abanyarwanda ibyo byose niba mwarahere muri 2013 muziranye mukundana kugeza 2019 mukaba mwarabaye umugabo n'umugore mufite urugendo rurerure ariko reka mwibarize kano kabazo wenda ibindi nzabibabaza mwanyemereye kuba naza tukaganira mwese muri kumwe nake kano yabarigeza gukorera mu buzima bwa cyase muri iyo myaka mwamenyanye ku hari gihe umuntu mumenyana umwaka wa mbere umwaka rusa nkaho ukirimo kumwiga neza urebe ibyo akunda nibyo yanga nake kano yabarigeze kugukorera kumva umukunze cyane biseho uko wamukundaga muri 2014 nakoze accident ndahantu yitwa kuri Aloha. Aloha ni platinum urayibona ubona hariya hepfo kuri pool hitwa Aloha kera. So bashuti banjye babiri babaye nk'abagiye kurwana ushaka kubakiza umwe aransunika subiye inyuma ndangerera kwibuye cheville yangira aturika yakaguru mita njyana mu bitaro mara n'igihe namaze nk'amezi atatu nakora. So muri iyo periode rero ndi gukira ngendera ku mbago nibwo namenyanye n'umugore wanjye ariko mu kumenyana nyine akari gihe twasohokaga rumba nkigendera ku mbago tukicara akanyicara iruhande mpaka nahaguruka akamfasha imbaga imwe najya kuri toilet akamerekeza nahagaruka nubwo navuze ni umuntu ntabwo ari nk'aba bakobwa bateye. So nkabona ko mu byiza cyangwa mu bibi nkabona ko andiho aho hantu ubwo navuze ni ahantu ngomba gukora umuti. Yaba iryo banga rizi cyangwa nahanga uri meneye naho ndahandi meneye ubwo ejo numara gupostinga nzisobanura ndarimenye ariko ndarimenye ako kantu ariko kantu katumye umukunda cyane ntabwo abizi ntabyazi icyo gihe rero icyo gihe ibyo aribyo byose hari uburyo mwarimubanye hari uburyo wamubonaga hari uburyo wamwigaga ubona ahantu hose arakugendaho ufite icyo kibazo ntabwo arimo kukuvaho urajya kuri toilet muri kumwe urajya kwihagarika muri kumwe mutashye wenda cyangwa se mugiye gutandukana ijambo waba wibuka wamubwiye mbere yuko muba umugabo n'umugore kuri muri iyo minsi yawe y'uburwayi icyo kibazo wagize mu kuguru niba wibuka amagambo waramubwiye icyo gihe cyangwa amagambo yakubwiraga icyo gihe bo ntago turi ba bantu babikabiriza cyane ariko sinibaza ko ari n'amagambo nakwita ngo spesiyali kuko twarasohokaga rumba ya kibi wabo nanjye mba mu rugo iki cyo gutaha kikagira nka mu dropping nanjye nkitahira si ibyo kuvuga ati sawa ryame neza I love you nabirenze nta bintu byinshi. Tugiri kuri kamera reka nisabire bizakunda ko tubona uwo mwanya wo kuganira nawe ndetse nawe ndaza kumubaza numva ko nabyumva ngiye ku giti cyanjye ntari ngiye numva twayavuga ariko ndabakubaza numve we uko nabyumva. Okay, reka twikomeze muri kariyeri yawe reka umuryango tube tuvuyemo gatoya ubwo ni mutwemerera mama Shane ndagusabye iki kiganiro nukibona ndabikwisabiye rwose uzemerera umugabo utuganirize kuri Yago TV show reka twikomereze hanyuma icyo gihe cyo ugira icyo kibazo cyo kuguru akazi kahagaze uri mu kahe kabiri none wakoreraga he nanyine muri next ubuzima bwakomeje buti it was hard ariko bambaye hafi abona koreraga Pius na boss wanjye umwe nakubwiye kubazaga no kundebaho na indwari Kanombe ya noneho nahantu nari indwari rero abarwayi bose bankunda
kubera cyacyo kibazo cyanje abarwe bagenze baragukundaga eh natindaga kubyuka nuvuga ngo oya natinzwaga no kubyuka ikiganiro igiparo nkikanura n'umuntu warafungukaga bitaga igiparo eh bana naravugaga nirukaga mvuga umunsi wose ngageza ninjoro nyiri kuvuga gose wabuvugaga iki ntago ndashe njya mbura ibyo mvuga se yago nuburabona ntari kuvuga ntago njye mbunago ntago ngiye njya mbura ibyo mvuga ubwo keretse umfashe gutyo kagufunga umuntu ntago njye mbura ibyo mvuga anyuma ayima tubwira arantu bavuze ngo abadije ngo bari bitwa ba bisoso bari barakoze stabilization bo baramaze gufata kabisa bisoso we nago yigize umugana se mu badije wigize usaba ubufasha eh bisoso naragiye kumureba bisoso cyo ye muri 2012 na 13 yakoraga la classe la classe muje cyo ye rero hari umushuti wanje umwe we ni inshuti ye aza kumumbwira bisoso aramubwira ati umutipe azaze tuvugane ariko bisoso ntago ura bisoso ntago ngo inzoga ntago akunda abantu banwe inzoga ntago imizi ibintu by'inzoga ntago birimo ubwo ngubwo njyayo njya kumureba nsanga ari kurya ubugari n'ife la classe ntazo ndamwana nitwa Milan bari wa mushuti wanjye nyine yakubwiye ko yambwiye ko ngomba kuza kukureba arandeba ngo yango wowe subirayo nakubonye ufite amusteri naguri serie nako sozo nkunda kumwigana byatari ngo yango wowe subirayo nakubonye ufite amusteri naguri serie nakuna ariko ntiyarabeshye bo yaraho yarabeshye aho naho kuvuga ngo ntago ndi serie eh ntago ye nyine yarazi bijya mbere ariko yabonye mfite inzoga aravuga ataba ni babandi babasinze eh huko cyo gina kundaga inzoga ukundaga ka musteri eh no nkundi inzoga mfite n'inyota tugire vo noneho abona mfite inzoga aravuga ati uyu mu DJ se kariyeri ya ntiratangira ari mu mayoga ufite narwo yabisobanutse je ari poste yati ya uzabona abantu biruga baturitse amacupa bari kunywa ntaho baragera mu buzima popping for no reason ukasanga umuntu ari gucelebrate ugasanga mu majyose uri gucelebrate nangi rero buri yarambuye yavuga uyu ari ko mbona yishimye kundusha ari nge kuvuga ati ngo ujya wowe subirayo nakubonye ufite amusteri ntago uri serie ntago none se numuntu ari kumunya wowe subirayo nasubiye nyine nyuma maje kugira gukira imvune nibwo yigeze kuza muri next wenda ashobora rwinyitereje abona ntari biryanjye abona nubwo ngo inzoga nta kibazo nyuma twaje no gukorana kuri Zoom akabaga kwa Vena twarakoranaga kwa kane yitwa Takeover Thursday ngewe n'umudirije twa Benja bisozo tuza no kuba inshuti n'umuntu wanjye cyane n'umuntu wamfashije cyane nyuma muri karriere itangiye kugera imbere angira inama ndabyibuka nje no kugura ibyuma bwa mbere ni wabimpaye n'umuntu wanje ntago wigize umwibuza se uti cyagiye unkatira uje ubyibuka ntago rigeze bimwibuza n'ikinshimije nuko azabibona muri interview ashobora kuba atarabyibuka ariko azabibona muri interview ngo yaho ya gose mira gose nakubonye warufuza musteri ntago hanyuma reka tumenye none uburyo team yawe na Toxic ndetse na DJ Maruno yaje kubaho ikitwa Dream Team mwagishinze gute cyaje ryari uyu munsi yuvuze Dream Team nkuko bivuze tari gye cyageze abantu bakajya kwa DJ Mira kwa DJ Toxic bakajya kwa DJ Maruno reka tumenye uburyo Dream Team yaje ndi mu bitaro uvuze icyo kibazo cy'akaguru yes ndabyibuka naye ndi gucata na Toxic ndi kumubwira ukuntu I can't wait to come back ndi kumubwira ukuntu ningaruka tugomba gukora ibintu byatanje aho twarabaye inshuti twarabaye close turabajama cyane namubwira nti tugaruka tugomba kuzaza team rero hari ijambo bakunda kurikoresha muri basket yeah the dream team cyane cyane bakayikoresha kuri Kobe na Shaquille so naho ngo nahise mvuga ni tuzaba turi dream team rero dream team riza gutyo bitangira ari ngewe Toxic na Karim kariwe watwigishije
ya turatangira gutyo izina rigenda rizamuka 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 hanyuma nko muri 2015 nimba niyoka cyangwa 16 nibwo Karim yatweretse mano mano ni Karim wamuzanye bari baturanye n'iki yamwigisha so nyuma nza kumenyana na mano ari Karim umuzanye mano nakira gapite kutika kutugamba twinshi cyane ka bwanga ka radio wana je ko nuba ruko noneho maruno nawe azamo gutyo tushira hamwe tura ingufu arazamuka bo anazamuka neza cyane yangwa yona career ye yashimishije cyane umuntu waba wavuga wise izina Dream Team ni wowe ni Toxic ninde nge bro ni wowe bwo Dream Team ni wowe yise izina uvuga ati tugomba kwitwa Dream Team. Yeah, ninjye wayise Dream Team. I'm the CEO even now. Umunyandiko muri DB ninjye CEO. Yeah, ninjye. Winjijemo maru narakantu kamagambo menshi ka rakana kara. Yaragapitse kabisa muri Demi, nka Demi 15 cyangwa Demi 16 ari muto yazamukira mu nyuma hazamo n'inyuma twaje gushyira mu witwa Jules. Yeah. Ubu ngubu muri bane. Turi bane. Dream Team rero ihagazite uyu munsi umuntu ashaka kubona Dream Team aba DJ bose bageze Dream Team uko ari bane yivuza kubakoresha umuntu yababona gute bigenda bite umuntu aba yatambura ya aye bane icyarimwe akenshi bikunda kugorana kubera amagig nyine buri muntu afite ama booking biragorana ariko hari gihe hari biraka tujya dukora twese turi kumwe niyo performance biri heavy kabisa ko numba hana tugeze gukora twese ni hanahera ariko nta hantu huye mu majyepfo y'u Rwanda mu kiswe niba ari icyo igitaramo impano bari bategwe niba yari pulpate niba yari pulpate ya ninge na mano gusa akenshi ntago ni babiri nko kuri stage twese nta na rimwe birabaho ariko nko muri Beer Fest imwe bazanye mu Medi nagomba gukora na mano Toxic inyuma nawe ara surprising aza kuri stage. It was really awesome. Nago bikunda kubaho kenshi ariko iyo bibaye twese buri umwe afite buriya buri umwe afite side iri heavy buri umwe umuntu afite agakuryo ke muri Dream Team ari nka Toxic ni umuntu uri creative ari creative cyane. Icyo gice ningiye kukikubazaho utubwire defo ya buri umwe muri Dream Team defo ndetse na karite reka duhere kuri Toxic ari warugezeho. Toxic ari creative ni umutipe utungurana ari level ya DJing ntagari yina ari ku yindi level ye nge niyo bambajije ngo mu DJ mbona wadanje wa mbere niwe cause he is way beyond bituna hano twebwe hayima defo none hagira defo agira afite ukuntu ari shy ikindi ntaga gihita wa telefone uramubura harya umubura agiye kawese uyu phone ni bayibye baki ararenze ariko ntaje fata phone twagiye kuri Marino karite na defo. Marono numuntu udashutse. Eh deka dahera kuri defo. Mano numutipe. Ariko nta defo nyinshi. Nta defo. Defo ya mbere nuko ananiza umubiri we cyane. Arakora cyane akisanga hari ibyapfuye kubera ko ataruhutse cyane. Cyangwa se yaruhutse cyane ibindi bigapfu. Niyo defo yonyine. Ariko tugiye kuri karite niwe muntu nzi ukunda umurimo. Arakora cyane arakora ibintu byose agezeho yarabivunikiye ntagari ibintu byaje gutyo arakora cyane he's a DJ, he's a good MC, he's a promoter, ibana arasakuza ahantu hose ni nawe mpamvu usanga twatugambo yagiraga yatubyaje umusaruro yitwarakuze utwabaye ibigambo ntago tukira utugambo ibana arasakuza kabisa no kuri IG urabona afite aba followers benshi kuturusha twese afite ubu ngubu nk'ibihumbi nka 80 kubera gusakuza anjya nkubye kabiri mfite ibumbi 40 yeah so we kariteze arakora pe arakora arapushinga ibintu byose ubu yinjiye mu bintu by'umuziki asunika ibintu byose arapushinga ukabona ko
he's a hard worker. Muri make ababa mubeshyera ko ngo he's a gay ngo ni umupede ngo ajya mu bintu bya by'ubutinganyi baba beshya. Baba muahite. Nagaripede. Nago mana ripede. Nawe CEO urabivuze. Ndabivuze nta habyo nzi nge ntagaripede. Eh ababa babivuga keretse harimo uwo bakoranye ubwo bupede. Ubwo nabyumva. Akinde karakavuga ati ngewe. Kandi ubupede is a choice. Sure. Buriya umuntu yafisemo ku gahunda kuriya nyine. Ubwo ni choice bro. Ribuhisemo kwa gufungura butu ni choices zawe. Kandi buriya I respect choices. Ngiye buriya ntago nkunda kwinjira mu buzima bw'abantu mvuga ngo nguyu butu. Ngiye ntago neka nkubwire. Ntago nsho nkunda kwinjira mu bintu buzima bw'abantu. Uyu muntu avuze ngo ni pede. Man, that's his life. Nimba ari pede, good for him. Nakunda bakoko akari pede ravunja mamani. Akanaye ntawe. Nange rata nyanya piripiri. Nkamusangana nibyuki nkavuga ko abantu babavuga iki. Aya. Nagari pede. Akunda bakobwa se? Reka tukomeze. Nagari pede. Byo ndabivuze nagari pede. Twivugire kuri DJ Juice. We karite na defu. DJ Jules ni umuntu ukunda gukabya. Arakabya. Arabikabiriza cyane. Ariko on the other side ni byiza nibyo birimo bimuranga. Ni umuntu ari gucuranga utangira kwibaza nimba ari wowe mukiriya cyangwa ari we mukiriya. Nubwo ngo arashyiramo indirimbo ari nayo ibyine kukurusha. DJ Jules azwi ho kuvuna ama stage. No mu bukwe bwanjye yarahanutse akubita kananwa kuri escalier. Nyine arabuja cyane. Jules uzavunika bro gi n'ubyugere. Ewa narabi feelinga. Ashobora gutuma ubyina utari ufite gahunda yo kubyina. Ashyiramo indirimbo kabyo yose DJ uburyo ari gusimbuka. Reka nayo nkora kado. Eh ori DJ Jules. Ariko kariteze nawe ni hard worker. Ni hard worker abari gukreya ibintu nko bari kuri radio yinjire yatangiye ibintu byo gukora kuri radio. Nyine ashirika ubute. Kuko nawe urugendo rwe ni rurerure kandi nono yinjiye muri team kuri side ye navuga ko bigora yinjiyemo muri team hari fame nyinshi cyane muri team iyo fame iri kuri ngewe toxic na mano bituma we aguma ameze nka shadow cyane so bimusaba rero ingufu nyinshi mpamya ko rero kuva yakwinjira kugeza ubu harimo change kabisa kuko ubona ko ari kugenda azamuka so nawe rero ni hard worker. Yeah. Ni aba DJ bo muri Dream Team twavugagaho witwa DJ Juice, DJ Toxic, wibagiwe Karimo ntago tumuvuze. Karimo nawe ari muri team ukarewe wazanye Maruno we arimo. Oya Karimo arimo. Eh Karimo umusaza arimo. Karimo arimo ukaburi CEO. Yeah Karimo arimo. Ukaburi CEO gute se? Nuko ari ngiye wazanye igitekerezo. Ngaho tubwire karite ya Karimu ukuye ko kuba yarabigishije, tubwire karite tubwire na defoye. Karite ya Karimu ni umudiji z'umuziki cyane. Cyane mwinshi cyane. Karimu ni umudije. Karimu ni umudije wa mbere wasohokeye Rwanda. Ya. Mu Swiss, Happy People yabereye mu Swiss, ajyana na King James. Karimu ni umuntu wakoze amateka i Burundi. Acuranga muri Happy People yabereye kuri Bora Bora mu Burundi imahagwa imvura nk'iyi imaze iminsi igwa abantu bakomeza babyina ku mucanga nta muntu urabikora ibyo bintu. Karim is a legend. Buriya Karim ni umuntu wakoze ibintu nuko igihe cye ubure ga social media ihindura ibintu igihe cye nta memories zihari. Yeah. Ariko Karim ya runinze za KBC Karima runiga zitwa za Kerke Pare, Karima runiga K Club, Karima runiga za Sundown, Karim yakoze ibintu byinshi ku maradio, Karim was a big name. Of course career atangira ikaje, you know. Defoye ni imwe. Nta kintu nuba type batagira stress mu buzima bwabo. Oya, n'umugore ayibereye aho ngaho to. Ushobora kumushyira kuri kuri afishe. Ashobora no kubyibagirwa yiryamye. Nu mutipe ntago mu buzima bwe ntago yigora nta stress. Oh yeah, stress free.
ntago yigora nubwo ngo nukate gusa when it comes to DJ nubu nubu akakanya akora people kwa kabiri no kwa gatatu ariko still na nubu Karim tu ya umuteretse imbere yageze imbere y'icyumba aragucanga mwese muri dream team muramwemera muramwubaha ntaga ari dream team gusa Karim umuntu wese uzi game y'aba DJs Karim nta muntu utabizi ko Karim yaje muri periode imwe na ba Bisoso na ba Focus na ba Pius nabo ndibaza kuba barabizi ko Karim Bisoso ya sinzi buzamubaza wumve kuko Bisoso nawe ku ruhande rwe nawe ni mu legend yego Bisoso we rumva we ni hard worker ntago aregeza nkuko na Karim we abara umuntu ufite impano bro hari abantu urabizi ko hari abantu bakora cyane ariko n'abantu baba bafite ibintu bararemanye nabyo ariko Bisoso we ni hard worker kuko naka kanya utuvugana turamwumva arakora ku ma TV ku mutubari niki ya Hanyuma urugendo rwari rurerure uyu munsi DJ Mira niwe turi kumwe kuri ya Go TV show n'abandi tuzabagera ariko turi muri sector y'aba DJ uyu munsi akazi ko kuvanga imiziki kera ntago byumvikanaga niwe waduhaye muri part 1 uravuga uti nabwiye mama ni akira amafaranga aravuze amafaranga wayakuye nabwo nayakuye mu kuvanga imiziki none se mwana wanje ibyo bintu bihuza gute uvanga gute umuziki bakagwa amafaranga na gutyo uyu munsi rero 2020 nizere ko ntawe urakwambura noneho ariko nk'iri joro abo ntegereje iri joro natakora geste ubwo ejo zaba ari kuri liste y'abanyambura ariko ubu ntawe ntawe hanyuma 2020 ingamba noneho muri sector yanyu ingamba nshya mufite 2020 dream team byifashe bite aba DJ muri rusange hari aba DJ b'abakobwa barimo kuza hari aba DJ b'abahungu barimo kuza inama ya DJ Mila kuri sector nka DJing system cyangwa se ku ino gahunda yo ku DJ kuvanga muziki kandi bikagutunga mbere yuko wenda utubwira ubahereza ubwo butumwe reka tumaze tumenye ingamba mufite twebwe ingamba dufite uyu mwaka no gukora cyane visibility nyinshi ishoboka ngiye kugita cyanjye uyu mwaka ndashaka kuzenguruka igihugu nabitangiye last two weeks ago nari Butare I had the best show nakoreye ahantu mu kabari kitwa Nolan it was good so makinya n'ikintu ndagiye gisenye club ahantu bita kwa Nyanja no nzacuranga ndashaka kuzenguruka shaka kugera n'ahandi nka rimwe nino so uyu mwaka no gukora bikabije kuko ngiyewe noneho hari mfite na ma projet y'umuziki wanje ndi gutegura EP album yanjye zabiri ndirimbo 8 zitari belle zitari stamina zitari ijoro ni be oya cyashya zanjye ndirimbo yonyine zabiriho muzi ni belle gusa asamba so urumva ndi gukora amakorabo menshi mfite muri studio mfite amaproje menshi abanzi benshi tugomba gukorana muri minsi ntago umuntu akiryama no gukora ibintu byarahindutse game yabaye tight abakinnyi babaye benshi mu gakino so no gukora sasa rero nabo ngabo bari kuzamuka barebereho ntibaregeze no gukora ubu noneho ntago ari kugenda gucuranga gusa ugomba kwiyaranje izina rya bakarimenya wangu iyi Kigali ni ukuvuga ngo uriyaranje bakakumenya bakabakumenya ubwe tuyu ni yagukubera iki siko yakoze ikintu ariko bitavuze nanone ngo bakumenye ko wakoze ubugoryi oya ugomba kuba straight nimba uri umudj ukaba umudj nyine ugakora uko yaranje abantu bakakumenya sibyo none batangiye za Instagram ntaki Facebook ariko uyu munsi none social media zirahari ngiyewe natangiye Instagram kera kabisa followers 15 gutyo nk'ibimwe bya YouTube bya views enye numva ubu rero ni ugukora kandi birinde kwiganana hari ibintu bye byateye niba uyu munsi koze ikintu n'undi ukabona ijya gikoze si nk'ibyo hera kuri playlist yo uzashaka umunsi usohoke ujyana hatatu cyangwa hane uzambwira ko hari indirimbo nka 15 umvishaho ukazumva nawe ukazumva nari uno bitangaje ugasanga nuko zakurikiranaga niko zikurikirana we mu gihe uri gutwikara agatipe kari mu nguni kameze gutya kakureba kagahita kajya hari
akabikoba hamana kahura no muntu ubyumvishe bwa mbere akagakunda ejo wowe uwo muntu akakubwira ngo ariko se kuwigana karagapita kandi niko kagukomye kagushishuye rero creativity irakenewe kuko nitwe twempoza abantu ibyo babyina nitwe twempoza ntago uzaza ngo ucurange tetema okay it's a hit but you have to change a little bit you have to introduce some new music to people urumva rero hagomba kubaho creativity agomba gukora cyane uyu mwaka rero mu ba DJ ntago byoroshye reba nka Lenzo amaze ku droppinga ndirimbe eshatu yeah amaze ku droppinga mu video reba Phil Peter kuri TV is fighting every day ntago nta rezo nimwe rero ngiye mira mfite yo kwicara ngo ntuze yeah kibuga cyabaye gito abantu babaye benshi kandi nabakoze ariko none akazamo ikibazo cya pricing cyo guca amafaranga aba ba DJ baradukoraho ni ikibazo nukuvuga ngo urajya ahantu ukavugana n'umuntu ukavuga ati 170 n'urugero 170 wenda mushobora kuba mwa discussing bikamukamanuka bikaba 500 tuvuge n'urugero yakaterya gatukumva mu peta mu kubise 20000 aragera koze mu kubise 100000 aragera koze it's killing the business it's really killing the business ngaba mufite kuri secretary yanyu birago twegwe nka dream team tugira prices zacu sibyo yeah urazifata cyangwa ukarurera ibyo byose batuganya ari impamvu ari cyutuzeho byiro ntago nabitindo ariko hanza aha ama company ari kuducisha amejisho ndi kubibwira aba DJ bari kuza ndi kubibwira umu DJ ari kwibona yinjiye nko yakoze nk'ikiraka cy'a bank runaka end of year party ugasanga bamuhaye amafaranga 100000 tuvuga 150000 bayamuhaye muri 2019 wewe warabakoreye nko muri 2017 baraguhaye 180000 ntago tuseturinga ntago turi kugira umurongo oya turimo turabivanga vanga nubwo ngo difference iri hagati y'umu DJ w'ubu no kugiye cyacu ubu ngubu ni nkaho twamutegura ikibuga ikibuga kirasetinze agomba kuza yihagazeho n'agomba kuza arwana n'ifoto n'iki oya agomba kuza yihagazeho ibintu byarahindutse wango twebwe tugitangira gucuranga laptop yaguraga amadolari 1000 mixer igura amadolari 5 players imwe igura amadolari 1000 inda amadolari irumva ni 5000 umushere ubu ngubu uragura mixer y'amadolari 300 ukayibona ndayifite itajya kumuriro ushyira kuri laptop igakora igakora akazi nkako bira byose bikora umva kuntu game ndumva je gushaka kumvisha uburyo game iri guhinduka so nimba umu DJ ubu ngubu ashobora kwa affording akoze saving nk'ameza bira kwa affording kubona equipe mazose niyo mpamvu nkeka ko ari nayo mpamvu batabiye agaciro umve ko ushobora kujya hari uvuge ngo oya for the sake of my name ntago ndi bukorera 100000 ntago ndi bukorera 120000 sure biratuma wa undi no wagaruka akavuga ati bon rega umukiriya buriya ntago tumurenganya kuko arareba akavuga ati uko biri kose sibyo nta bitangaza mira ari buze ngakore nabyo ntago ari buze ngacurange ngabantu bashyire amaboko ku ntebe bamagura gejeje babyinisha no nta bintu birenze ari bukore ni ukuvuga ngo nshobora kuzana kanaka minane ku 170000 nkazana kanaka nka 100000 akaza akagakora yajya kuri reportinga ka reportinga ko yatanze ya 800000 shyira ku mufuka uwo ntago mu judging ari muri businesses nawe ubonye uko ubikora wabikora ariko se mu gihe tutiha agaciro nta muntu uzakaduha ntago bishoboka no kuvuga ngo ni ibintu byinshi ugasanga kwa mbere ku cyumweru akenshi nibwo DJ batakoze basohotse tuvuge gerageza uyubahe sohoka it's fine drink is fine have fun but remember who you are don't go out there messing with abantu busanga harabo busanga bari kurwana harabo usanga wangu ni byinshi bituma abantu baducisha mijisho urikumva ugasanga ruje anwe ni yishyuye ariya gako koko ntakishyuye urumva ibintu nk'ibyo bidafututse kandi byose bijya muri kagatewe nka DJ ngo baranywa ntibishyure aba DJ buzukuru bambura taxi voiture gutese yawe cheretse ukora interview n'umu taxi man mba ruzamushake kibazo azahita avuga amazina yabo nutuntu nkutwo tugenda tukiyongera tukavamo kuba dufatanye n'inka abantu you know reba
ejo bundi habaye ikibazo cya police noise pollution mano baramu nagira ngo dusoreze ifungwa rya maruno nubwo yabaye amasaha ya nanje buriya ho narindi habuze gatongo abantu ntware ya nanje narindi kuri sky donkorera kwa gatatu so nende gucuranga mbono mu police arinjiye yarampamagaye turasohoka hanze tibite ni sawa ati muri gusakuza ndamugana safande gute ko ndi muri club kandi ifite soundproof tugiye kuradusanga hanze hari ama speaker apparently ngo zaziri kuvuga so ndamugana rero ngiye urabona nkuko nsanze ndi munzu nako nenzi bikubera hanze tugiye no kureba aho babikontrola dusanga umuziki kugira ngo ugere hanze hari mixer iri hanze igomba kuba iri switched iyo mixer ndayimere kurabona ko ngiye bahantu narinda n'ahantu mixer yari ntaho bihuriye ahubwo iyi mixer ndumva ariyo watwara ndamugana ntaga ari nge watwara ino mixer niyo yagize arananyumva arambwira ati ya nta kibazo ndayicumura ndayimpohereza ndamanse muri boîte activities zirakomeza cyatu ati nta kibazo mfitanye na boîte nuko yanyibwira mu police arambwira ati curanga icyo twangana urusaku rwo hanze umva ko it makes sense ya nari mpagaze habuze gato nari mpagaze ngo nuko yabaye umuntu umwentere wumva ndamusobanura nawe arabyumva ya birarangira so inkuru wumvise none ya Maruno wayumvise ute mano yarari pilipili is an open space somehow very mu gwaruko yari zamuye ntaga ikibazo cyabaye urumva police yatwaye DJ ariko nimba warabonye kuri Twitter hari abantu barezinze ikibazo bazitse ni gute botwara DJ kandi akabara gafite manager na nyirako urumva aho ngo harimo akabazo urumva so niyo mpamvu bigaruka kuri kwa kundi tutagira association kwa tutagira umuntu duhagarariye tutagira ahantu runaka kimutubarizwa kandi ugiye kure usanga dukora dufite uruhare runini mu bintu bya entertainment nimbo yo visit Rwanda umunyamahanga aje akareba ikiniki ibyinshi nitwebwe turahavunikira turabikora ariko ntago twakifata natwe ngo tublaming leta ngo ntago no twebwe ubwacu ntago turi seriye ngende ko nabivuga nuko iblaminga kuko ntago twishyira hamwe ngo dukuri ikiniki you know barabirwezinze bashyira ama post kuri IG na Twitter banita barandika DJ baragurutse nyine baraka yavuga ati no tusabe mugenzi wacu amurekure police irabumvirana murekura turanayishima cyane ariko mu comment hari umuntu wanditse ngo ngirega ngo namwe nimwe mu byitera avuga twebwe ngo bashukisha udufaranga duke umwaneza mukagenda comment zikurikira bamubwira nabi ni iki of course ariko ngiye narebye iyo comment niba umuntu yipermeta kwifata kandi kagutyo hari impamvu wangu ntago nagashaka ntago yabyutse agamije kudusebya nuko atuzi nuko aziko bibaho koko hari abantu bashukisha utwo dufaranga ugasanga uri gukora nta kontra none se umukinnyi ava mu ikipe akajya mu yindi iyo ngiye ikaba inkuru kanjine association yes ntegeza ko haburi iki mufite abadije bakuru badije Kadil badije Kalima bongabo badije Pius abo bose ntekereza ko mushize hamwe n'aba badije bose barimo kuzamuka mwagira mu rongo ngenderwaho biragoye ko nabo batabikoze mu gihe cyabo biragoye actually biragoye hano iteka usanga buri muntu ari kwireba ku giti cye agahaguruka ruko habaye ikibazo nk'uko habaye iyo kesi ya mama ariko bishobotse sinangombwa kuvuga ngo association bishobotse twebwe ubwacu twanze tukamenya imyitwarire yacu turi bantu ki twitwara gute abo dukorera badufata gute uri uraje ahantu urapostinze ukoze ibiki urasakuje haruzuye nyira haracuruje amafaranga menshi sibyo ibyo byose bivuye mu byuya byawe at the end of the day ugasanga you are nothing amapinga icyango ya ugasanga udurafunzwe ucyu ubusa rimwe n'imwe ni wanakwishyuye muzaze nyine ibintu nk'ibyo you know nitudashyira ibintu ku murongo ntago bivamo ngiye nshobora kuza nkamira nkavuga nti yewe nangiye ariko ku ruhande ugasanga hari ibibazo
bikagenda bikangarukaho. Ubutumwa bwiza bwa DJ Mira kuri sekteri y'aba DJ ubwo nizere ko abadukurikiye kuri Yago TV show mu byumvise ntekereza ko mukeneye association, mukeneye association kugira ngo mushyire ibintu ku murongo nubwo nubundi bisa nkaho bimeze neza uyu munsi sekteri y'aba DJ iri mu ma sekteri yinjiza amafaranga menshi, iri mu ma sekteri akora neza ubona ko ahantu hose bamaze ku uruganda rwa muzika mwinjiyemo musigemo ko n'abahanzi batandukanye. Mira dusoza reka ngushimire cyane kuba wemeye kuganira natwe muri part 2 ariko nago twasoza nakubaje ikibazo cy'amatsiko uheruka kunywa igikoma ryari DJ Mira? Niga muri mid zamf ngamwe uheruka kunywa igikoma akimyaka ingaho bwo ni myinshi nago nkunda igikoma ya nyinywe nshuha amatwe inywe igikoma nshuha amatwe ago gundi igikoma bro. Guharimo muri bibi nakangahe guheruka kukimwa igikoma mbona nanje meze nkacyo ntago igikoma cyangwa ikindi ntago ibintu by'igikoma bivamo nuko bazara kubimbwirira rantera umujinyi igikoma ehuri ko ndi kugwa igikoma kirakomeye kirashyushye urashaka kukimwa uri kurwara nacyo uzukuri igikoma buri ari stress ubuse nguri muri ibi ngibi uramwekera gutwitse kandi umaje guhoza igikoma event igikoma iragora. Management igikoma ntago igikoma ni danje kandi arabantu bakunda igikoma abagikunda wababwira iki bakomeza bagikunda nge ntago byavamo gusa bajye bumara kukinywa bibroze niba mara kunywa igikoma bibroze hari uhura n'umuntu amenye yabaye nka wangirere iyo panoro bitaga wangirere kera yusangarere muri juntu tumi nta umuntu uri mu igikoma toxic asa nk'ukinywa rwihishwa sanguka ndamukomeje ahantu ari burayi nimba basha kukibona ariko wasagare na kijyanye abashinwa se nashinwa ntabwo wamenya ibyabo. Ni Yago TV show tumaze kuganira na Karuranga Virgile ariko wamumenye nka DJ Mira aka Turn Up Master hanyuma mugiye ahantu hose nazajya posting kuri Instagram yitwa DJ Mira kuri Instagram mumugene mumufollowinge hanyuma ahazajya posting avuga ngo iri joro ndaba ndi hano muzajye mugenda mumuteze imbere hanyuma arimo arakora kuri EP ye ubwo abakunda umuziki akora n'ubundi numuraperi mwiza indirimbo nka Belle, indirimbo nka Stamina, indirimbo nka iri joro ni be mwagiye mu posting ngo iri joro ni be uwo ngo nawe undi yitwa DJ Mira. Tugane muri part 2 azubwe byinshi bitandukanye reka tumushimire cyane dushimire nawe wakomeje kubana natwe waba uri mu gihugu cy'u Rwanda ndetse nawe uherereye hanze y'u Rwanda. Shout out to you, big up on yourself, see you.